Okay, ibiraha byacu rero byahiye, biratunganye kandi birahumura kandi biraryoshye. Nta nubwo bigoye kubiteka, bifite isuku, nibyo twitekeye mu rugo, byatworoheye cyane. Hello, mumeze mute abantu mwese mukurikiye Jose Official TV? Ndabasuhuje kandi ndabashimiye. Mbashimiye ko mukomeje kudushyigikira, mukomeze mukande subscribe, mukomeze mukande like. Rero tugiye gukora ibiraha. Ibiraha rero ukuntu bikora, ufata amazi asanzwe atetse cyangwa adatetse akonje, ukayashyira mu ifarini, ugaponda bisanzwe nk'uko mubonye twabigenjeje. Noneho ugaponda, ugakomeza ugaponda, igipondo kikamera, kigakomera nk'icy'amandazi gikomeye. Urumva, ushatse ushyiramo akunyu cyangwa ntugashyiremo, ni ubushake bwawe, biterwa n'umunyu ukunda. Noneho warangiza ukagenda, iyo umaze kugiponda kimaze gukomera, kimaze kunoga, ushyiramo ifarini nyinshi birumvikana, ugenda udufata ukatubumbabumbamo utuntu tumeze gutya nka tuno tuziga muri kureba uko nagiye mbigenza. Nihutishije kuko ni ibintu bisaba akanya. Noneho ugashyiraho agafarini, iyo wamaze kutubumba ukagenda ukandakanda gutya, ukagenda ukanda nka gutya ndi kubereka, ni biroroshye. Okay, ugenda ukanda kugira ngo uturinganize mu mpande. Noneho iyo umaze gukanda, hano havuyemo utubumbe 9, twakoresheje inusu y'ifarini. Ugenda ukanda nka gutya, ukagenda ukanda mu mpande. Dore ngiye mfata tubiri tubiri kugira ngo byihute, bigire vuba vuba. Iyo umaze kudukandakanda, noneho ushatse ukoresha ivide ukaturambura, ukoresha ivide rya byeri ukaturambura, kakarambuka kakamera nk'agacapati. Ubu nyine turi gukora impapuro zo kugira ngo dukore n'isambusa n'ibindi byose, ni uku tubikora. Noneho umaze kurambuza ivide, wirinda ivide rya Fanta, ariko ukoresha irya Primus cyangwa Amstel cyangwa Skol. Noneho warangiza ukagenda usigaho amavuta. Iyo umaze gusigaho amavuta zose zose, umaze kuzisigaho amavuta, uzisigaho amavuta kugira ngo hatagira na kamwe kaza kugira gafatane n'akandi. Ushyira ku ruhande rumwe, uruhande rwo hejuru. Noneho iyo umaze gusigaho amavuta, uragerekeranya nk'uko muri kubibona, uragerekeranya ukaringaniza neza. Noneho twa tubumbe twacu twose twaturambuye, usigaho amavuta kugira ngo kaze kuba karambuye neza. Noneho ukagenda ukanda mu mpande gutyo uri kubibona, ni ukureba videwo yose kugira ngo hatagira akantu na kamwe kaza kugucika. Ugenda ubigenza gutya nk'uko ndi kubigenza. Noneho wamara kugenda ukanda ku mpande, kiba ari ikintu kirambuye. Iyo bigeze hano ubona kimaze kuba kinini, bimaze kuba binini, ucana umuriro, ugashyiraho ipanu cyangwa igikarayi. Gusa nabagira inama yo gukoresha igikarayi kuko nakoresheje ipanu birangora, namenyereye gukoresha igikarayi. Yego, noneho iyo umaze gukandakanda gutya mu mpande, urabona ziraringaniye, zirasa neza kandi birarangiye gutya. Ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu tugiye gushyiraho ku ipanu kugira ngo tuzotse, tuzitwike, ni nko kuzitwika kugira ngo zishye neza. Impapuro ni gutya bazikora. Abantu bakunda kuvuga ngo ukoresha amavuta menshi, amavuta menshi nyine niko bikorwa, ntabwo ari ibintu mba nihimbiye nanjye, ni ibintu mba narabonye ku bantu. Udashyizemo amavuta ntibikunda. Ugenda utwika urupapuro, warangiza ukubura, ukarukuramo, ugatwika urukurikiye gutya gutya. Ugenda wubura, wubika, wubura, wubika, ukuraho rumwe rumwe, wongera gutyo gutyo mpaka igihe zose zimaze guhira. Nk'uko mubibona ni gutya, impapuro zose tugenda tuzitwika zose zigashya. Noneho nashyize mu isafuriya yo byibura ifite ubugari bunini, kuko nari namaze kubishyiramo bitangira kumera nk'ibicika. Ariko iyo bicitse gutya, nubikora bigacika, ntuzavuge ngo birapfuye ngo ukore izindi zaguhombera. Ni ukuvuga ngo ugiye gukora iki? Tugiye kuzihoma. Kuzihoma ni ibintu byoroshye. Urupapuro urarutwika gutya rugashya imbere n'inyuma. Iyo rumaze gushya neza nka gutya, urumva, urabona ko rwabaye nk'urucikaho, ariko nta kibazo, turaruhoma, turakora colle. Noneho tugiye kuzegeranya zose tuzikate. Urabona uruzinga gutya, kuko buri rupapuro rumwe ruvamo isambusa 4. Uzikata gutya rero nk'uko muri kubibona, ukatamo kane. Ubwo mu mpapuro 9, mu tubumbe 9 twari dufite, haravamo impapuro zingahe? 10. 36, okay. 4 gukuba 9, 36. Noneho murabibona ukuntu turi buzikate, zikaba zibaye, ukatamo nyine ibipande bine kugira ngo uze kubona ukuntu uri bujye ushyiramo isambusa zawe. Iyo umaze kuzikata zikaba zigiye zifite udutoboro nk'uko mubona izanjye zazanye udutoboro, urazihoma. Uruhoma gute? Mwihangane ikiganza cy'uyu mwana. Yego, noneho ufata agafarini gakeya nk'ibiyiko 2, ugashyiramo amazi n'akunyu, warangiza ugakora kore nka gutya mbikoze, ugakora kore, noneho kaba kameze nk'agakoma gafashe. Noneho niyo ukoresha yaba mu kubumba amasambusa, yaba no guhoma. Rero guhoma ni ibintu bisanzwe mu gikoni, habamo amakosa menshi ariko turayakosora. Murabona ukuntu zagiye zicika nabi, dore uhoma gutya, ugenda uzihoma gutya, ntuzazijugunye ngo zapfuye. Iyo ari nko muri business ho waba wahombye. Rero ibyiza ubikora gutya, ukazihoma, wamara kuzihoma noneho urabona ko bigenze neza. Reba n'urundi ukuntu twaruhomye. Ufata kore ugasiga hahandi hameze nk'ahatobotse ku mpande nyine, nk'uko wahoma urukweto, ugafata akandi gapapuro ugahoma gutya, nta kibazo, birakoretse. Noneho bikimara gukoreka rero, tugiye gutogosa ibirayi tubicucume. Ni ibirayi bisanzwe bya Kinigi, ukoresha ibirayi wumva ushaka, ariko ibyiza ukoresha ibirayi bikomeye. Noneho twabinombye, tugiye gukaranga ibirungo. Ushatse ushyiramo urusenda cyangwa nturushyiremo, ibitunguru, puwaro, puwavuro, nibyo nkoresheje, nta rusenda agiye nkoresha. Okay, birahiye. None tugiye kujya dushyira muri za mpapuro zacu, dushyirishaho kore nka gutya ndi kubigenza. Urafata urupapuro ukaruzinga, ugashyiramo ibyo ushyiramo, yaba inyama, yaba iki, ubundi wamara kugira gute, ugashyiraho kore. Umaze kubibumba neza, ushyiraho kore nka gutya, isambusa ikaba irakoretse. Ufata urupapuro, dore ukuntu baruzinga, uzinga hirya no hino, ugashyiraho kore, warangiza ugashyiramo ibyo ushyiramo, ukongera ugapfundikira neza, ugashyiraho kore, ukabumba. Murabona ko ari ibintu byoroshye kandi bifite isuku. Noneho reka dushyireho amazi, dushyiremo isambusa, isambusa z'ibirayi, ibyo bita ibiraha. Ni uku nguku bikorwa, biroroshye kandi ibi ngibi bifite isuku. Iza mbere zirahiye, reka dukomeze dushyiremo, reka tuzikure mu mavuta, noneho dushyiremo iza kabiri. Iza kabiri nazo tuzishyizemo, kandi ni ibintu byoroshye. Tumaze kuzishyiramo rero, ugenda uhindura kugira ngo bidashirira uruhande rumwe cyangwa bigashira bidahiye, kandi amavuta urabanza ukayacamutsa agashya neza. Murakoze rero, mugire ibihe byiza. Ibiraha byacu murabona ukuntu bisa neza, byabonetse. Niba ukunze iyi video, kora subscribe. Murakoze.